Nose reka nkubaze amazi y'imvura iwanyu muyakoresha iki? Turayakoropesha Oya uyu nguyu niwe ndikubaza. Nguyu muyakoresha iki? Ntabwo mujya mureka iwawe apana iwanyu iwawe. Iwacu turareka ahubwo iwawe niho wavuga wenda. Twebwe iwacu amazi y'imvura amesa neza imyenda atuma isabuni leta. Ku bushuti bwanjye na papa nyiri umwana yarabwangije cyane cyane. Hari igihe umuntu akura iwabo babarera nabi akumva ko nawe nagira amahirwe akagira umwana rero nawe azamwishyura. Kandi nta kintu mpfana n'ababyeyi be bamureze nabi. Ariko ikintu nkundira Nyagasani buri muntu wese wanyenesheje mu buzima turetse n'uwo Imana iramwishyura nkabibona nkavuga Reka nisihuriza abantu. Hey guys, mumeze mute? Nitwa Mpinganzima, urumva ndi impanga nje kwa mama w'impanga. Nagacobotse. Zabari inyungu nukuri bishuri. Nukuri kw'Imana. Ntaho nashimuta no kwa KECAPU ngezeyo. cyane yanjye barayitwaye ndashaka kubwira abantu bankundaga ko birangiye. Ndi kumwe n'impanga hano. Kiri bari ku impanga yitwaye mama w'impanga. Ariko ngende mama wanyu. Mumamagare numve. Ma. Naro. Tuvuga ngo naro. Ikaze rero. Turagushimiye. Harya ngo umukuru ninde? Ni njyewe. Ushingira kuki wita mukuru? Mama niko yambwiye ngo tuvuka yanyambitse akantu mu ijosi. Bigaragara ko ari njye mukuru buriya bamwambika akantu ku kuboko. Reka nkubwire. Kandi mama ntabwo kagaragaza ko ari muto. Ntabwo bamubaze yarasunitse hazanjye. Reka mbabwire. Naje nkubagana pe. Umva mbabwire hari ahantu nagiye umupapa umwe aravuga ngo we ntabwo yemera ko uvutse mbere ari we mukuru. Ahubwo umukuru n'uw'Imana yabanje kurema. Ubwo ni njye. Umva nyine nata nanjye hari ubwo mba numva ari byo. Ntabwo tuzi umwana wabanje kuremwa. Noneho ngewe nkabyemera cyane ko bwa mbere babanje gusanga ari babiri. Ari umwe n'akandi gato. Ariko we yari amagi atatu atari muri placenta imwe. Buri mwana yari ari uko. Yari rimwe ryisatuye. Ubwo rero umukuru n'uwaje mbere. Reka mbabwire icyo mbyumva ibyo ngibyo. Imana ifite amaboko menshi yanaremera abantu icyarimwe. Noneho mwarangiza umwe akaba mukuru kubera ko yaje mbere. Yabaye inkwakuzi. Ahubwo ngewe ndi kumva uwo nguwo ari we muto kuko aba ari hafi wabona ari we Imana yaremye bwanyu. Umva kimeze nk'igishashi. Uretse n'igishashi. Ahubwo reka mbabwire ngewe baneye ikinya. Hari ukuntu ubucyumvamo gake. Muri mwe hari umuntu babaza. Twese. Tujya kubyumvaho kimwe. Numvaga nyine nyiri kwiyumva hasi. Noneho mu mutwe wanjye najya kugira ubwangu barankata ndi no kumva. Ahubwo naje kumva inda ameze nk'aho arimo arahengeka nkumva namubwiye ngo ugiye kungurisha. ahubwo urumva kuvuga ngo uri kumbangamira umwana kubera ko waramenyereye kwigengesera. Noneho yanjye yanirwara akajya muri kumva iki ngo nese kuri kunshima. Uri kumva iki ariko urya inzara agaseka ariko tuzamwishyura. Muzamwishyura uwo muganga muzamurya inzara. Urumva ngewe yakoragamo akanya numva ari gushakisha. Hari n'ukuntu bumva ibintu bimeze nk'amazi. Ngewe ntabwo numvaga ari amazi. Wumva biri kuvuga. Reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko. Urabona iyo bari gukururamo umwana hari ukuntu wika. Ukumva ngewe byambaye. Mwebwe nuko muri impanga. Nyine ntiwabyaye impanga avuga. Nabyaye impanga ahubwo wazibaza nimba zarikije umutima. Ngewe ntabwo. Oya ubu umeze nk'umuntu ugukuyemo nk'ikintu nk'umuntu ukahita usanga akamukura. Uba wumva umeze nk'ari ikintu nyine bagukuyemo isuruhuka. Noneho byakubaye inshuro 3. Oya. Inshuro imwe. Nabyumvishije rimwe. Ku mwana wa nyuma. Yego. Nabyumvishije bwanyu. Isundi ubusimba abeshye. Ubu narabyumvishije ntabwo mbyizeye. Reka nyine ari ukuntu bagukuramo nk'umwana ukumva hari. Njye nari nashyushye cyane mfite amatsiko yo kureba abo bantu batatu
twabanaga urumva pe bishobora no kuba byarabaye nko kuwa mbere simbimenye no kuwa kabiri byose nari nayagaye pe umva nashyuye ikibazo cya mbere wabajije muganga namubajije ko nta wundi mwana asanzemo nyuma y'abo batatu wari wahahamutse nyabo hari ibintu navugiye kwa Sabe by'ukuntu numvaga umwana akinira ahantu numvaga umwana muri ku mayange ajagajaga muri komenti ya jonti numvaga umwana aho hantu uko biri kose numvaga ko harimo umwana wa kane gusoba ko byoroshye nahitaga numva nahamagara Mutabazi numvaga nta wundi muntu wabyumva cyangwa bireba numvaga ari we bundi nahoraga mvuga mana uzambabarira rimwe kine ndi kumwe na Mutabazi ndi no muri position nziza ahita ambwira ukuntu bimeze mwana mwari mwaragowe oya siko mwagowe oya hari ukuntu umwana yakinaga birumva umuntu umwe bisibona oya none se muziki nahitaga numva ugakinirwamo n'abantu bakuru nose reka nkubaze amazi y'imvura iwanyu muyakoresha iki turayakoropesha oya uyu nguyu niwe ndi kubaza nguyu muyakoresha iki ntabwo mujya mureka iwawe apana iwanyu iwawe iwacu turareka ahubwo iwawe niho wavuga wenda twebwe iwacu amazi y'imvura amesa neza imyenda atuma isabune ireta ahubwo ntago isabune ishira imyenda yezu we reka ngwibye tubwire ndaza guhamagara Bruce Melody mwandikira indirimbo mbega amagambo reka nkuba nuko Imana biseri imbwira ntago mujye mureka nyine ubundi ubu ngubu imvura yarabuze ariko nubwo yabuze mbwira iyo ihari nyine uko amazi y'imvura ntago mureka murareka mukakoresha ikiza turayakoropesha akenshi ni ugukoropa ntago muyafurisha se ntago muyafurisha icyo mutayakoresha ni ibyombo cyangwa kuyatekesha cyangwa kuyoga ntabwo uzagerageza umweho make niyo amara inyota umva oya iyo yanyweye ntabwo uba yanyweye wenyine ntabwo uba yanyweye wenyine ni ukuri iwacu ubusa ndacyagira iwacu uzayanywe wumve ntabwo yagutera giripe hari abantu bavuga ngo ubundi uzajya ureka ariko reka nkubwire ntuzanywe ayo ku mureko kubera ko hari igihe amabati aba ariho asa nabi ariho n'ingesi bitazagutera indwara uzihangane ukorere urugo rwawe usohoke uhagarare hanze mu mvura hagati hoya afate basi agakombe agire gutya ariko nubikora umugabo akora azabona uri inkunguzi sibyo hoya uzabikora adahari ntabwo imvura zose zari zigwa ahari uhagarare hagati uyatege uyanywe amara inyota amazi amara inyota ni amazi y'imvura waririmbira yakewe sibyo ariyo mana isigaye yamutunga ku isi yakica hasi akavuga ngo umwumira basaba neza nabo naseka nkubaze wowe ni ikihe kintu udashobora kubura mu nzu sibyo kijyanye n'icyo kunywa cyagirira akamaro umubiri wawe inshyushyu y'akazuyazi ushobora gukorera burayidi ushaka kabisa ntabwo ashobora kubura iyo abaye atari n'akazuyazi inshyushyu ntiyabura amarura amarura yo ni urundi rwego ubwo nyine amarura ni nka kwa kundi umugabo agira atya akakubwira ko amarura abagore ntibakunda kuyigurira naba mbeshye njye se nyigurira umugabo wanjye arayangurira ariko njyewe ikintu nzi neza ko ayo marura adahari nzi neza ko wenda ku kawayini kadahari nk'ubu ngubu muri situwasiyo irimo amarura sinayanywa n'iyo wayini ariko inshyushyu niyo ya danje none se nkubaza kubera ko agira umumaro umubiri wanjye n'urugo rwanjye abantu bose amata ni meza nk'uko badushishikariza ko abana tubaha amagi
okay reka nkubaze kuba waravuze ko utwite sibyo hakiri kare nta mpungenge bigutera tera n'impanga ehe ngwino nyine udusuhuze ntabwo twaje muri frame bakatinga iki twivugire muze Christian ngwino nawe Stella ngwino umva dukomeze tuvuge umva nari ndi kubitekereza mu kanya uhita umpamagara naho nyamiyumva ukuntu kenshi papa byaba ntabwo nabyumva ntababonye uzaza kumusura bakwereka sasa n'ababyeyi batatu ariko murasamo gake uyu nguyu yego umwe avuye mu Bushinwa undi ari Rusororo oya uyu nguyu ni mubi yarabona afite n'ibiheri wowe si buri mwiza njye cyane ku kihe gice bitese uzi ko wabyibushye ndi mwiza rega no ndabyibutsa mu kiganiro njye mba ndi so cute ubwo so cute ku kihe gice bitese neza mwese ubeze ute meze neza nk'umubyeyi hari ikiganiro wacyeme tugomba gukora turi batanu ego oya ntabwo cyakunda ntacyo kizarangira kitabaye kigomba kuba byaza ibintu byo muri kuvuga naseka iminota nka 20 ubwo se nta kibazo nzavuga veni uyavuge veni uyu yiruke wowe useke bavugire inyuma ya kamera ari njye nawe n'igigira isoni Stella ntabwo nzigera mwana nazirangije Stella kwitegereza ketchup kuko mwebwe ntabwo mbitayeho n'ubundi turabizi ngo yego nicyo ufite cyo kumbwira ketchup nukuri ateye ubwoba ya ntabwo ngifite kimwumva ari kuba umuzanira agashokora byibura mvuye hano haruguru kwa mama Naomi se nanyura nari kuba nyuze uvuye kugura iki nzakamuzanira none yagiye muri Amerika ngo nta nubwo yari kutuzanira akantu na gato umva twakubonye mu menyo twakoye ntiwatuboye uyu yagiye i Burundi yanzaniye iki amamesa wigize ama ari he ari iwacu ngo ari nsikari iwanyu ari iwe iwanyu nawa ko ndubi umunsi mwatetse isombe iwanyu nzayabazanira waratwitetse nuko rero ntabwo ubu yashaka ko wigize mwiza ni bisanzwe ndi so cute ku kihe gice ubwo uri kwiratisha impanga yawe rero dore natwe turi impanga twari tugezeho imana ukuntu bagenda bashorera nta nubwo bakatinze nicyo kirenze iyi ni kontenti iyo si content warasaza okay mwakoze wari uri kumbaza ngo ntigikira hari nanjye ndi kukubwira kuba nyine waravuze ko utwite hakiri kare uba wumva nta mpungenge biguteye kuko abantu benshi baravuga ngo si byiza nicyo wizeye yewe umuntu undusha ubugome wese aho ava akagera nuzakuroga uzaza umbwire mwana wanjye genda vura undusha ubugome nta nubwo andusha imana icyo cyo mukimenye umva muroga dusenga turebe ko bitabagarukira muroga murogora urumva yego bisaho yese uravura shamba mbona mfitemo akantu ko kuba umuganga reka nkubwire kandi seri azayingiza icyo ni kimwe imiti y'imyate ndayifite imiti yega kondo yego no gucika intege waba ukora ntibigende gana ketchup kuri k'Imana waba wumva oya cyamufasha iki kugabanya inda ngo acika intege kugabanya inda wabimufasha nabimufasha kugabanya inda cita nabimufasha n'undi wese ngewe wowe ushaka kugabanya inda yewe nawe ngo uhuye Imana yakumbaza oya ntakubeshye ntago none se kecho nawe warayigabanyije inda ko biri kose ndeba iyo mfite utekere nari mfite inda igera byari byo byose warayigabanyije yego ni regime ariko itashaka kugutera igifu ni kuri k'Imana ibyare numara kubyara ikintu cya mbere uzakora uzabanza uzirike ho gake ubundi ibindi tubikore nyuma yego kandi nanjye naraziritse
uzirikisha iki nakoresheje oya nakoresheje igitenge uragifata urumva uko biri iyo ukimara kubyara waranabazwa ari uko n'indi icubuka uhera handi kacubukiye ukazirika uzamura yarabaye umukara nibyo birenze hari igihe iba umukara ariko nanjye ntabwo yigize iba umukara hari n'abantu izaho imbyiro yego pe kuri uba wambaye pampa ugasanga sha ejo bundi hari ahantu biju yanjyanye ambwira ko ngo bagira nyine umuti uyakuraho ndashaka kuzawugura nkagerageza nibikora tuzabivuga yego none umva nkubwira kuki utarazana biju biju rero nagiye kumudeduwana nagera i Kigali nzamuzana nuko nakufasha kugabanya inda ikindi dushobora kuba turi kuganira pe yenda umuganga ukahita ubona ko hari ikibazo hari utuntu ushobora kumbwira nkakubwira ukagira ngo wenda nari nagusomyemo ariko cyangwa se nkarota ikintu sinjya apfa kurota pe sinjya apfa kurota ariko iyo ndose niko kiba kandi niba nyikuroseho nuko ubundi nagiraga ingeso mbere yo kurota ikintu nkakivuga noneho nza kurota murumuna wa mama wanjye yapfuye ndamurota iki gihe ntabwo nabaga kwa papa ngiye kwa papa ndabimubwira arambwira ngo bari inzozi nimugoroba saa 12 z'uwo munsi yarapfuye kandi ntabwo nari nzi ko arwaye sinamuherukaga namuheruka ku kiro cya mama wanjye yapfuye afite 7 uwo muntu namurose mfite 18 17 arapfa ibyo nkibibona ntabwo nongeye kurota umuntu ngo mbimubwire nahise mvuga nshobora kurota ikintu nakikubwira ukumva ko hari uruhare rundi nabigizemo nitambireka abantu bakuru nabo kamera no kurota sha umva no munsi yashize yego narose mukuru wanjye ngo yavunitse ikirenge ari gucumbagira ndabimubwira arambwira mana yanjye ubukwe ndi bugiyemo Imana ifashe sibimbeho ko aba yambaye n'inkweto ndende zikunda kubi ari gutaha avuye i Kigali mu bukwe hashize iminsi 2 mbimubwiye abona umunyonzi bamugonze cya kirenge namubwiye arimo aracumbagira nyine uko nabimubwiye yabibonye ku wundi muntu aje arambwira ati ubundi iyo mubwiye ngo narose ahita ambwira ngo byihorere umva ni gutyo biba bimeze njya kurota umwana wanjye w'umukobwa nyitwite narose ngo nabyaye ariko ngo mbyara nk'umuntu uri gucira mwumva ibyo bintu nyine ngo naraciriye mpita nanabyara urumva ukuntu byari byoroshye ndagenda kwa muganga inda nyumaraho iminsi 2 banera tobari byabanje kwanga zirandya pe ariko njya kumubyara barambwiye ngo ngwino tugende umwana ari hafi naragiye bimwe abantu bavuga ngo umuntu arasunika agahera umwuka ubwo nahise nanjye kwibazwa ukuntu bigenda kugira ngo ubure ngo urasunika umwana agatinda ntabyo nzi 1 2 yayisaza ntabwo banyongereye nabyaye umwana w'ibiro 4,460 ukumva nabyo gutwara abana benshi ibiro byinshi babimenyereye nabimenyereye ubwo se 4 warabitwaye 3 byakunanira waratwaye 7 ahubwo n'8 birashoboka narasunitse umuganga arambaza mu by'ukuri n'ubwa mbere ubyaye umwana ungana gutya ikindi nuri nta muremure buriya uri muremure no kubyara neza haba harimo amahirwe nta nubwo tukongereye byagenze bite wanyu ni he iwanjye se hihuriye no kubyara ndabizi naramubwira ngo ni Nyamirambo ahita ambwira ngo ngo sha ngo ufite rezo yo kubyara neza ngo ndamubwira hari ikintu se umuntu akora nyine bikagenda muri Nyamirambo ngo yego mana ngo kirahari arakimbwira sha ndamubwira pe nta nicyo nakoze buriya niko Imana yari yabigennye ariko urumva nakibwiwe n'umuganga ndashaka kubyara neza mu kintu ahubwo uyu n'undi bukibwiye sibyo ngeze mubwiye n'iki kwitari ariko none ariko da nta wamenye wowe nturabivuga njye narabivuze ubivuga se nibwo bivuga ko ubihari none se reka nkubaze ko hari abantu bajya bavuga ngo gukora guca impaka se basi reka ariko tubivuga ngo guca impaka ndumva byakuraniye kubivuga muri mustishe ya gauche guca impaka ku muntu utwite inda nkuru wenda kumwe baba bakubwiye mu byumweru bibagoye n'amatariki kuyikora uko wowe ubitekereza ni byiza cyangwa ni bibi ese hari ikintu bifasha
ubundi uko mbyumvana abantu ngo birafasha uri gusibura amayira yo kujya bizagende neza amayira cyangwa uri gushakira umwana inzira yego ni ugushakira umwana inzira niko mbyumva gusa ngo kubera ko umwana we yaracuramye ugomba kwitonda ubwo nibwo bwiza bwayo ikindi se umwana uramumenya ese azabubwirwa n'iki kubera ko umutwe uba uri hafi w'umwana n'uwa papa uri hafi ese Safi nta kintu yatubwira Safi nta kintu bitubwira papa kire budufashe mureke umwana nawe turebe niba azamumenya asubwa mumenya ate oya ngo aramumenya ariko ngo aramumenya pe iyo umwana ataracurama yega amaraso si amazi reka ibyo no mu gihe umwana agifite nk'amezi 7 8 za gahunda ni nziza kuko biramwongeramo iyo akiri mu nda kuri ayo mezi akura vuba ako twere mpamvu abana banjye bakura vuba kuko nta konji nagiyemo yego nayo mahirwe nyine abana bawe bageze ikindi cya kabiri hari vitamine urya ntubigabana n'umwana iyo aba ari mu nda yego ubwo rero n'izo babonye vitamine nyinshi biragoye iby'abagore byo biragoye wenda ashize ivuga ariko twavuga ariko ngiye ngarutse ku bintu byo kuvuga ngo gutwita hakiri kare ngiye numva nta kibazo cyane ubyemerera n'umutima wawe ese niba ngukunda nkaguhisha ikintu sibyo ukazajya kumva ngo Mpinganzima yabyaye turi inshuti si ubwo wakongeye kunyezera ndeka nkubwire kuri isi abantu nyine benshi babaye abagome sibyo niyo mpamvu abantu benshi babihisha hari igihe uba ufitiye uduco two guhisha ibintu byawe sibyo uri agaturi noneho imbere nk'isoko noneho hakaba n'igihe uba uri wa muntu wumva ku mugani wizera Imana nta bindi nanjye nikomeza nizera Imana kuruta ibindi byose aho nakuriye ibintu by'uburozi ngo kwa kundi bazinga ntabyo nzi kabisa sindabona n'umuvandimwe wanjye na mama wanjye ibyo bintu ntabivuga ngo kuzinga ngo have batazakuzinga ntabyo nzi impamvu ntabizi rero ni nayo mpamvu numva ko nta muntu ntabwo ujya uzinga abantu ntabwo ujya uzinga nk'umupolisi umubonye ugahita ugira ngo umwana apfa sibikora ukabona umupolisi yarahirya ugahita uvuga ugafata umwana mbara ntahamagare njyewe mbivugiye mu mutima kuzinga gutyo ni uduco nyine abantu bazanye nazo twari two ariko n'ubundi yari buguhagarike inkende iri bupfe ibiti biranyerera sha reka nkubwire uzabikora sinabyumvisha ko nta byangombwa ugira uziyaho urugendo nubona umupolisi yarahirya nugera arahirya ukimubona uhita ujya Mana mbarura umupolisi ahagarike ukome ubwo uzatwara umeze gutya ikintu kirenze bajya bambona ko mbona nkuzi ukina filime oya uri umunyamakuru oya ukora iki se ko mbona nkuzi wasanga uzi impanga yanjye mfite impanga ndabona nkuzi nyamara hari igihe umara kurenga akahita yibwana ko ushaka kumva gusubiza inyuma ngo kubwire njye hari uwo twahuye umumama ndikomereza abarangaruye n'umujinya mwinshi ese muko kuki nyirengagije ngaho ndavuga wa mugani ubu hari ahantu tuziranye umva atangira kumbwira story numva ntabwo ndi kuzikurura ariko nawe ahita atekereza ngo yogo nkuzi muri filime ngo mbabarira ngo none se ntabwo wari wamenye ndambwira erega iyo uri kundeba njye ntabwo mba ndi kukureba ubu uzi neza ko nakuzi noneho nawe wagombaga kuba muzi nagomba kuba muzi hari umupapa twahuye ngo ese ko witonze ngo wagira ngo rega ntabwo uvuga ndakuvugisha tutaziranye ngo yiriye hari umupapa twahuriye ejo bundi ashize nk'icyumweru ariko nabonaga simukadi imeze nk'aho yashyushye hano bari kukinyweraho umva akimbona yankubise urushyi mu mugongo oya baba we cyakora asanze nabyukiye iburyo numvaga namwishyura abankubise urushyi mu mugongo umugabo wanjye yararebaga araza ngumva ngo uko nyirengagije ngo keca ngo uzi ukuntu twirirwa tukurira mu rugo ngo n'abana banjye ukaba utaza kubasura navuze mpita mbwira ntabwo nkuzi nanarakaye kuko yarambabaje pe nanambona azansaba imbabazi kuko
iyi alimentation twahuriyemo nyihoramo nawe ayihoramo. Hari ukuntu wakubita igishyu ukishima. ntabwo niho yakubundeba ntabwo biguha uburenganzira bwo kunkubita urakatsira. Umva niba yari yishimye bikamurenga ntabwo mbizi yamaye igishyi aba arambwiye ngo kuki ngo ntaza ngo kubasura. yumvaga we yagukubise nka buhoro. none igishyi gitunguranye kirakumvisha. bimbaze we yararunkubise ndavuga ariko ubu kamera ibyuke. ugarugumamo. Yego. Niki cyagukora mu rugo? Keka yica abantu. Abarya cyangwa akabica. Kahise yari kimuhaje icyo kintu. Yego. Abantu bakabarya. Nyine abica cyangwa se akabarya wenda nyine mu bundi buryo bwo kurya umuntu ariko. Ikintu nyine ibyo biri uko ari bibiri. Mbibonye n'amaso yanjye pana kuba umuntu yabimbwira. Nta nubwo nanamusezera kuko nawe nzi ko musezeye nanjye ahita nkurikiza. Ni wowe ukurikira. Ariko ikintu cyitwa ngo arankubise turatandukanye hoya ahubwo ubwo yankubita uwo munsi bwa mbere nabibonye. Ntabwo nazamuha amahirwe kujya kunkubita ariko twagumana. Nguteze? Yego twabana nka buryarya. Buryarya. Nahita mera nkayo kumujya uvuga ngo hari umuntu ababwira ngo bimeze biteze. Mbaza ngo biteze. Najya mwicara nanjye bamubwira ngo mbaza. Ubwo uzi ukuntu twabana. Keca nawe nta bwenge pe. Naba ameze nk'umuntu ucuruza nk'indagara wenda nawe acuruza nk'uburobe. Urumva ntabwo uba wishimiye umuntu uko mwegeranye sibyo? Ariko upfa byibura kumwishimira kubera ko umuntu aguze isambazi wawe ushaka no kwita kubaza ngo niba acuruza uburobe hano hafi. Ukambwira ati muri uriya muryango. Ubwo bana muba mufitanye nibo bahita bahinduka abakiriya mukabana kubera wenda abo bana bazakubaza none se papa ari he katababwira imara uri busobanura ibintu utatu. Yego. Ariko ubundi kandi ntabwo twatandukana kubera ko ngo ntashaka ngo abantu ngo bavuge. Oya twabana kuko twavuze ko tugomba kuzatandukanywa n'urupfu. Paka rukaza. Ubwo se urupfu ari urwo rushyi? Ankubise nkahita mpfa. Natanigiye mu ijuru. Ubundi amaraso yanjye ko ni mabi. Njye mbona umuntu anyishe mu nzozi najya mutera. Ngira agashiha. Ngira umushiha. Mana we narabyaye. Niba nari naragize ikibazo cy'agahinda kenshi kandi mu by'ukuri banyitagaho. Bishoboka ko buri muntu wese yumvaga nirabye abana batatu akanyitaho n'utabifite muri we yabyihingagamo akanyitaho. Ariko ku kantu ntabwo kabura. Nifite akantu k'agahinda. Umva nari mpagaze agahinda n'agashiha. Umugabo wanjye yasohoka gato agiye kureba nk'umuntu kandi mbizi ko ibyo agiyemo bifite inyungu urugo rwacu nkahita numva yanereranye. Narira njyewe nacungaga umutoto wanjye agiye ku ruhande nkahita niyorosa nkagarama nkarira ntanyumve. Ntabwo mba nshaka umuntu usibye kuba narira mutabaza ndeba no kuba narira ndi gushaka amafaranga ariko ntabwo narira undi muntu ari kundeba ntabwo mbikunda. Amafaranga? Yego. Umuntu waguteye inda y'amafaranga? Nk'ubu mbwiye ngo urama amafaranga ndira ntakora iyo bwabaga nkarira. Ariko bitari ibyo mfite agahinda cyangwa nshobora no kurira nishimye ayo marira abantu bose bayabona. Ariko mfite agahinda ndiherera nkarira umusego wanjye uzi utuntu twinshi. Nkarira na mutabazi nkarira. Abagabo se ko batinya amarira y'abagore? Uzikurira akahita agira ngo urapfishije. Yego ko ikintu cyose ushaka ku kanya. Ngo mama arishimye. Ngo papa mama arishimye nuko ngo ariko byo yari yishimye. Yari yishimye ngiye kuko nkurikije ukuntu narezwe na muka data nangaga ubukwe kandi kwanga ubukwe egari kwanga ko nyine numvaga ntawe ubikesha ntawe mbyereka kandi numvaga ko n'umugabo uzanshaka nta kintu kizima azabajyanye ari agahinda gusa. Umugore uzajya uhora amuhamagara ari kurira, umugore uzajya uhora nyine ari uw'amatiku kuko ibintu byo nabayemo nta cyiza narinzi neza ko abantu bose ari abagome. Ariko
nshimira Imana ko umugabo Imana yampaye anzi nyiri umwana yarandeze yarirereye mpaka nza kuvamo umuntu muzima mvamo n'umugore utari uw'amatiku oya mfite imyaka ngewe 26 afite 32 tubonye umuntu turuta Jose Muranduta turakura mufite ingahe turakurusha umwe muri wose Decembre tuzuzo 27 ans turaguhagararanye ubyakaze munduta mu buryo bumwe nanjye nkabaruta mu bundi Ubundi, muvuka bo, 14 nabyaye 14 muzuza 27 abana banjye buje amezi 6 urumva nyine hari ukuntu bigenda bigira gutya mu bayitube b'abagore we umuntu turuta Imana ishimwe Stella araturuta Rose ariko nawe turakuruta to ndabaruta wowe turakuruta ufite 19 si ufite 19 murusha myinshi ariko apo Oya. turacyakuruta 27 ngwika nkubaza ngo ngwino Me. abantu bose banyita ngwi bose umva nkubwire nuko ari wowe ugaragara nk'akagore Yezu we sha urambeshye Oya. Nukuri. reka nkubaze ubaye nka mukase w'umuntu wumva wamurera neza cyangwa wumva wamufata uko ubonye kuko n'ubundi Umwana ungana iki? iteka twese twumva ko ba mukadata tuvuga ko ba mukadata bari babi wabikora kubera ko n'ubundi ubimukoreye n'ubundi yazavuga ngo mukadata ni mubi kuko niko tubimenyereye cyangwa wowe hari ukundi kuntu wabigenza umwana ufite guhera ku myaka nk'irindwi Okay. Njyewe rero ikintu nzi gikomeye umwana utirereye guhera mu kuvuka kwe uwo mwana aba afite imico itandukanye n'iyo utekereza kureramo kwawe buri muntu afite uburyo areramo ariko uwo mwana impamvu aje aho ngaho njye ntekereza ko ari umugisha sibyo umwana w'imyaka 7 ntabwo nyina aba yarahisemo kugenda atirereye umwana sibyo ikindi cya kabiri nanjye nta garanti mfite ku isi nta nubwo nzi igihe nsigaje cyo kugira ngo nanjye abanjye bazarerwe ntabwo mba nzi ngo ninde uzarera iwanjye cyangwa se n'uwanjye niyo nagira amahirwe kumurera umwuzukuru wanjye ngewe nemera ko ikintu nkore hano ku isi nkishyurirwa ku isi sibyo niba atari ngewe ugikoze ukishyuye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ugasanga umwana abaye rubebe cyangwa ari umwana wabaye undi muntu kubera amakosa nakoze wavuze irihe jambo harya navuze yavuze uruzira umwana abaye ikigorogoro kabisa ikigorogoro ni igiki ikintu kidafite roho na mutagatifu kidafite hepfo na ruguru umwana nyine ubona uko uyu mwana yararezwe yarorowe bimeze bite ugasanga uwo mwana ngo wamutakajeho ibintu byose bishoboka ariko kanga kakubera ikintu kikirara ntabwo ari uko uwo mwana utamureze si bavuga ngo ababyeyi bacumura bicaye ni bya bintu byawe wakoze uri kwishyura ntabwo hari igihe babinyuza mu mwana wawe impamvu kugira ngo ubabare bizanyura mu ukunda sibyo njye nemera ko rero umuntu Imana iguha umuntu utabyaye kugira ngo umurere kubwo kugufasha gukorera umugisha uzaguhegeza mu ijuru rero umwana ntabyaye ngira ngo ni nawe nakunda cyane kuko niwe ukeneye urukundo kurusha uwo nabyaye uwo nabyaye arabizi neza ko mukunda ni itegeko ni ibintu byijyana ni n'urukundo muha mwonsa ni urukundo muha mutwite ni urukundo muha mushoreye mujyanye ku ishuri ariko uwo nguwo igihe cyose mukoreye ikintu aba yibaza yego kubera ko umwana utari uwawe iyo akoze ikosa ukamukubita hari igihe ahita avuga ko mama we abaye ahari atari ko yamukubita yamuganiriza gusa reka nkubwire ngewe ndi kwa Sabe navuze ukuntu nagize mukadata mubi ariko biranangaza cyane ko Sabe yari ari kumubwira ngo nzamubabarire ariko nangazwa nuko ane yose se nabamuha agaciro adafite mu buzima oya reka mbabwire ntangazwa nuko nutamubabarira mu ijuru bazagukumira pe oya sha uriya ntabwo yambuza kujya mu ijuru n'ibikorwa byanjye ibikorwa nkora ku ruhande rwanjye
n'Imana yanjye kuko niyo tubikorana nsaba Imana bizamerekeze. Uri kumva noneho ahubwo ikintu gitangaje ni ukuntu uwo muturage kuko ni umuturage ntabwo nta kintu ntabwo we yumva ko yahemutse. Uwo muntu wamubabarira? oya ntabwo mbabaza ngiye kuri ngiye ntabwo mbabaza kwiye nanjye ndimwe akantu k'akagome. ashobora kumva ikiganiro akahita ahamagara ariko Neri koko ni njye wari uri kuvuga kubera icyo ushaka kubanza kumva ko ari wowe. hari indi mukadata ngira ahubwo se noneho ku myaka mvuga uri kumva ari inde wundi wari uhari ubaze kuko imyaka yanjye arayizi n'igihe yazi iwacu arakizi n'urugo rwo ninjye wari ururimo kuko njye nagize umwaku wo kuba mama wanjye yarapfuye ndi umwana byatumye kandi nakundaga papa wanjye cyane byatumye nguma mu rugo ninjye wahuye n'ibisa nyine cyane kurusha abandi bana tuvukana kuko simvuka njyenyine mfite musaza wanjye na mukuru wanjye ariko bo kubw'amahirwe bari barigendeye bajya kuba ahandi hantu. Ariko ubwo buzima bubi bwo kuba ndi umwana nagiraga umushiha nari akagome kubera ubuzima bubi. Nta mwana wajyaga ansekera njyewe pe nta mwana wansekeraga navuga nafata umwana nkamwogosha umusatsi na kupongere njye ndakana nari akagome kupongere nkajya mfata agasatsi kamwe nkagakata na kupongere ntabwo yababara kuko ntabwo imugera ku mubiri mfataga nyine agasatsi nabaga navuye kuvoma ahantu muri ruhurura mbi namaze gukora ibintu byose ubuswa mu ishuri mbukwije kuko nta bwenge nari bugire kuko mu rugo haba huzuyemo kuvoma muri ruhurura uyu munsi imvura yaguye ubu hari kunyerera nshobora no gupfiramo n'ibyo bintu nabaga ntekereza. nta munsi watekereje kwiyahura? Oya ni Imana kandi ko Imana ngo iki kintu mu ishuri gutya niba umwarimu ari kwandika bari kwigisha tubara icyongereza mu mutwe wanjye habaga harimo ibyombo byasigaye mu rugo nkahita mbona ukuntu bisa nkahita mbona ukuntu ari gusiga numbitse isafuriya yatashyemo ubugari nkahita mbona ukuntu ariko se ziriya nzara ubundi ubu twagize inzara nzima ni ziriya safuriya twakokoraga njyewe nibyo byabaga biri mu mutwe uri kumva nkitekerereza gutyo nkahita mvuga ubu ngubu wa mugore araryamye ngomba ntabwo yatetse ngomba gutaha nkateka nkahita nsubira ku ishuri nari mfite ukuntu njyayo ninze ntibamane kuko nyine uko byagenda kose hari igihe bamenya ubuzima ubayemo. Noneho mana we niho hantu hambere ubundi hatumye nanga abakobwa nangaga abakobwa hahandi nshobora kubona umukobwa simuvugishe kandi nta kibazo dufitanye kubera akagini k'agakobwa twari duturanye twaraniganaga tunicarana twagera ku ishuri kakareba nka story zabaye mu bandi bana kataka kazimimbiraho kajya kubibwira mukadata kambeshyera bakaza kubibwira papa noneho nibankubite hari nk'igihe batankubitaga ngo bakambwira amagambo mabi arutwa n'inkoni ijana. Namenye imihango mu magambo nanayijyamo mu bitekerezo mfite imyaka mike cyane. Hari ibintu bakubwira ugasa nabyo cyane ukaba uzi kuri igicucu ukaba uzi ko nta bwenge ntacyo uzigeza ukumva koko ni uko nguko. Ngiye kambabwire bitari blague buri amazi y'imvura urumva mu rugo bari bafite ubushobozi bwo kuba bakishyura tugakoresha amazi ya robine kuko hano twabaga nta robine yari ihari ariko bayakuraga hafi yacu ariko kubera ko nari umwana wundi kandi umwana wundi abishya inkondo najyaga kuvoma ahantu habi nagiye Rwarutabura nshaka gufata iyo ruhurura nsanga barayikoze uko imeze ubu ngubu ni sawa mbere yari mbi pe hari n'abasore batayijyagamo ariko twari nk'abana b'abakobwa bagera nko muri bangahe bayijyagamo. Rwarutabura ya ruhurura abantu bamanukamo bakavomamo ndayizi hari aho bita ngo ni rwa Bidoma hakaba n'ahandi ntago ndayizi iyo ruhurura iriho n'akararo kera hariho akararo narayibonye mbona ndayizi wayitweretse ariko mbona harahindutse ubu bashyizemo amabuye yapfuye kuba nziza ariko njye nayijyagamo imeze nabi noneho nagiraga Imana imvura ikaba yagwa hari ahantu twa duturanye ku mupolisi
baranyemereraga umama waho yarankundaga akambwira imvura nibwo wuze kuza ureke. Imvura ikabanza ikagwa kuko yabaga ari nyinshi, amabati akabanza agasa neza ku buryo amazi ushobora kwibeshya ko ari aya robine. Njyewe n'imyenda yanjye nkagenda mu mvura nyinshi pe, ya mvura uri n'umuntu mukuru utajyamo, nyinshi adatekereza ko ushobora kurwara n'umusonga cyane cyane, amazi akagutwara. Nkayijyamo nkareka nkayanywa, numva ari byiza, numva mbikunze. Narangiza nkagenda mu muryango iwacu, numva ibyo byose narabikoraga, nkafurira ku kana aryamye. Uwo mudamu yabaga yicaye nko muri salo cyangwa se wenda nanaryamye. Ntabwo ari umusilamu, nta dini afite. Abeshya abantu ko ari yajyaga abeshya ko ari umusilamu, ariko bigeze aho ngaho ingeso irigaragaza abura aho ahagarara. Icyo ni gito mu bintu yankoreye ndi umwana, nigaga mu wa gatatu, ariko ntabwo nkanavoma aho hantu. Njyewe nagize igikuriro nk'ubu ku myaka yanjye, hari uwo nayibwira ko ntayemera, abona ndi mukuru cyane, nafite igikuriro. Noneho uwo mugore iyaba wenda ibyo bintu abiha agaciro, icyo gihe byibura narabikoraga, nkakoresha uko nshoboye, ngashyiramo imbaraga kugira ngo ndebe ko ashobora wenda kubishima, kubikunda. Noneho bijyaho abantu bakajya bibeshya ko njye nawe turi inshuti cyane. Ntabwo bwari ubushuti, ahubwo hari igihe umuntu muba mubana ukabona mutahora musimbukana, ye ukagera ukamwakira gutyo. Ako mu by'ukuri yarambabaje. Yaje iwacu njya ku ishuri na moto ivaho, minerval irabura. Minerval irabura, ubushuti bwanjye na papa wanjye burarangira kugeza n'aka kanya. Ntabwo ariko kuba budahari aka kanya ntabwo mbimushinja pe, kuko yaba ngenza ubwenge, yaba uwo mubyeyi wanjye azi ubwenge, aho simbimushinja. Ariko ku bushuti bwanjye na papa nyiri umwana yarabwangije cyane cyane. Hari igihe umuntu akura iwabo babarera nabi, akumva ko nawe nagira amahirwe akagira umwana rero nawe azamwishyura. Kandi nta kintu mpfana n'ababyeyi be bamureze nabi, ariko ikintu nkundira Nyagasani, buri muntu wese wanyenesheje mu buzima turetse n'ubu, Imana iramwishyura, nkabibona nkavuga Imana irakwishyura. Abantu rero ntibagategereze yuko ko bazapfa ngo Imana ikaba hano ku isi. Urabyishyurirwa hano. Nzi neza ko nta mahoro, buriya ubukire bwa mbere ni amahoro mu mutima, ariko nzi ko nayagira kuko njye simbabeshye. Ntabwo ndi wa muntu uvuga ngo umuntu aramemukiye, ngo ndajyaho ngo musengere ngo Imana imubabarire. Izo mbaraga n'izo swing ntazo ngira pe. Sinanajyaho ngo mvuge ngo Mana ngo muhane ngo acike akaguru, hoya. Ariko nta cyiza nagusabira, nta n'ikibi nagusabira, ugufata nk'udahari mu buzima pe. bwawe. Ubwo niba duhuye nkagira amahirwe nkibuka ko gusuhuzanya bibaho, ndagusuhuza pe, nkabyibuka. Ariko ubundi igihe mbyibagirwa nkakomeza. Kandi reka nkubwire, iyo umuntu akubabaje ugakomeza kumushyira hafi mu buzima bwawe, akubabaza cyane cyane. Icyiza rero, jugunya Gasiya. Gasiya igenda iriya. Mana nanamusabe ko mu gihe abonye ibiganiro byanjye ntazongere kumpamagara. Yabonye ikiganiro cyo kwa Saba arampamagara, simwitaba. Niba nakwitabye urakoresha indi nimero, urampamagarira iki? Njye nawe dupfana iki? Kandi nagashaka kumpamagara mbweneri ahantu bigeze, wenda hari igihe uvuga ikintu nkumva ikosa ryanjye, mbabarira, hoya. None se neri uriya ninjye wavugaga? Erega njye nabaga ndi kukwigisha imirimo. Utayigishije abana bawe se? Afite umwana w'umukobwa wamunkopa nkamwigisha uburyo yanyigishaga. Njyewe uzi ko umuntu nk'uwo nguwo arakurera agatuma n'abana bavutse nyuma yawe utabakunda. Kandi ari barumuna bawe. Kandi ngo ari abavandimwe bawe. Ntabwo wabakunda, naho wabikura. Ugasanga uwo mwana yarakuze akajya avuga ngo uyu muntu ngo ni mukuru wanjye. Ngo ariko ngo ntago ankunda. Ntago nagukunda kuko Ntabwo ntabyo. Erega
ni nk'abana ngiye mbona mu muhanda iyo mwumvisha atuka mugenzi we ntabwo nshaka kumubwira ngo ako kwawe oya mpita mvuga uyu mwana nibyo afite nibyo bamuhaye sha Polisani wabwira iki abagabo baba bizi neza ko bapfushije abagore ariko bafite abana none abagabo imbaraga zabo nkeya bumva ko icyo badashoboye umugore agishoboye niyo mpamvu bihutira gushaka vuba na bwangu agashaka umuntu ni iki wababwira nk'isomo yego umugore wo kugufasha uwo muntu aba abizi neza ko yereka uwo mugabo ko akunze abana bawe nicyo cyonyine gituma namushaka burya azankundira abana azamfasha kubarera ariko nanjye azamfasha mu buryo bwo kutiyandagurika no kutazana abana batandukanye ariko hari uruhare hari umwihariko uwo mubyeyi akagombye kugira kuko aba abizi ko abo bana ni imfubyi buriya umuntu yapfushije umubyeyi w'umugore bavuga ko yabaye imfubyi cyane kuko imfubyi ni umuntu utagira umuntu umurera kandi ababyeyi nibo barera abagabo barera mu buryo bw'amafaranga school fees n'ibiki ariko umubyeyi niwe uguha uburere buzaguherekeza ahantu hose ni iki wabwira uwo mugabo ngiye kamubwira nkurikije ubuzima ngewe nabayemo nagize n'amahirwe yo kugira inshuti nabo b'imfubyi babuze mama wabo ariko bafite papa wabo w'intwari cyane utarigeze ashaka umugore kandi mama wabo yapfuye 2003 wanjye apfa 2004 urumva ni ibintu bikurikirana no mu myaka turangana ariko narebye ukuntu abo bana babayeho mu by'ukuri suko papa wabo yahise aba wenda ikiremba cyangwa ibindi yari afite umubiri nk'uw'abandi ariko we yabwiye abana be narezwe na mukadata nzi ukuntu bigora ashobora kubabera umwana mwiza mukamubera mubi ashobora kuba mubi nanjye nka papa wanyu simbe narahabaye nk'umugabo kubera ko naba numye namwe mumenye ubuzima bubi arabireka kugeza abana be ubu bose barashatse bafite ingo zabo ntago bazi mukadata kandi bagendaga babimenya ko papa wabo yagize umukopine ariko nubwo nawe yamuzanaga mu rugo yabikoraga nk'umugabo akiyeranja rero kuva icyo gihe ibyo bintu nabimenye kera numvaga nanjye ariko byakabaye kugeza n'ubu mba numva ubishoboye uri umugabo niba ufite abana udashaka kubavanga ifungishe birashoboka ushobora gukundana n'umukobwa ukirinda no kumuzana iwawe kuko bagira akageso nanone ko kuzana umwe ejo akirukana undi kandi abo bana uri kwereka ibyo bintu baba bazi ko ari bwo buryo umuntu agomba kubaho usanga nabo babikora mba numva atabikora noneho akaba na wa mugabo uba wumva akeneye gutaha mu rugo yumva ko ahasanga umugore koresha uko ushoboye abo bana ubahereza umwanya koresha uko ushoboye abana bawugira akantu ko kubasohokana ubajyane hanze ubaganirize yego bakubwire ubabikire n'ibanga niba umwana waje akakubwira ngo hari ukuntu umuhatiriza abana banyu kwita abo bagore ngo ni ba mama kandi umwana atanabishaka mureka mwite uko abishaka nimba ari tantine niba ari inde uko cyane mba mwarabyaranye amwitirira izina ry'umwana wimuhatiriza kuko umwana numuhatiriza kumwita mama atabishaka niho urwango rwa mbere ruzava ku mwana njyewe sinigeze nita mukadata mama wanjye namwitaga izina rye risanzwe abyaye nkajya mwitirira umwana we umusohokane umuganirize niba ufite abana nka 3 hari ukuntu no mu bavandimwe wa mugore agenda agafatamo umwe akamwiyegereza akamwica mu mutwe akajya mwiga ukuntu abavandimwe ari babi njyewe uwo mukadata wanjye afite ibintu byinshi yagiye akora kuri njye bikabubwa nyetse ukuntu abavandimwe banjye ari babi akambwira ngo wowe umuntu uramuka ushatse ngo mukuru wawe ngo azazana ngo umwana ngo abe nk'iwawe ngo gusa wabyemera ufite imyaka 7 oya nari nanjye kwa mukuru kuko ngiye navuye mu rugo ariko waracyahari nakuze n'ubundi ahari ariko akambwira ngo uramutse ushatse ngo bakazana ngo nka runaka kabi wawe ngo wabyemera gushaka ngo njye ngo ntabwo nabyemera nyirakata yabaga ameze nk'umuntu uri kunegura hari ibintu bibi yagiye azana hagati yacu n'abavandimwe banjye usibye ko wenda ntabyo yabonye kuko uwo mwana niba narabaga muri ghetto yarazaga tukabana kandi si we siko yabyifuzaga ngiye naharaniye gutandukana cyane n'ibyo we yifuzaga niyo mpamvu mvuga ngo uwo mupapa nimba ufite abana 3 cyangwa 2 basohokane bose muganire ujye ubizanamo wumve ko ushaka kumva amakuru wibereka cyane abana nabo kuri murabaneka ariko ushaka ayo makuru umenye ukuntu babaye bagira inshuti nibikunda yego nibikunda wongere usohokana umwana umwe kuko hari igihe afunguka akakubwira ugasanga n'umwana wawe nawe hari amakosa akora
ariko mu by'ukuri atari uko yanze umuvandimwe we ahubwo wa muntu mubana mu rugo akaba mubi kandi ntabwo ari ku badamu gusa hari n'abamama bafite abagabo batari ba papa b'abo bana ugasanga ashobora kubatereta umwana wawe ariko kubera nta mwanya umuha umwana akabona naho yabihera ugasanga umwana wawe ni mukeba kandi ikindi ukaba utashaka kwizera ibyo umwana wakubwira akavuga ati aka kana nako kamenya ubuzima kakiri akana mu by'ukuri ufashe umwana wawe umurutishije umugabo kandi umugabo nawe munyamafuti kuki utakwizera umwana ujya kubwira njyewe mba numva ubundi guhana umwanya ku bana bawe ni byiza no guha umwanya umugore wawe ni byiza kandi ikindi wifata umugore ngo umugire nk'aho ari imana yawe ngo umwereke ko ari uwa mbere kuruta abo bana ni aho ngaho kudufata nabi biva fata umwana wawe umuha agaciro akwiriye nk'umwana wawe fata umugore wawe umuha agaciro akwiriye nk'umugore wawe kwirengagiza wagira ngo abagore baroga abagabo cyangwa abagabo hari kapasite y'umugabo wawe ubuzi neza kuko uyu mugabo wanjye nanamusigiye umukozi yamurya yego sibyo ukavuga ati umwana wanjye utangiye gupfunda amabere ufite udutaye ni gute se atamurya yego ukaba ubizi ariko ukanga kwemera ukuri ukabihunga cyangwa ukavuga ngo umugore wanjye ndabizi ko ari materialiste sibyo no kuba nafashe amafaranga nkaha umuntu 5,000 umuntu twiganye turara dushwana none uri kumva umwana wawe yamufata yego ukabyirengagiza ubizi neza utanga amafaranga y'umugati ariko abana bawe bahora barya ikijumba tu ngiye kamubwiza ukuri na ubwonko bwanjye iyo bumbwiye ikintu nkunda kugikurikiza kuruta ibindi byose nshobora kuba nk'umuntu nshobora kuguhamagara nkakubwira nkakuganiriza kugira ngo numve ikintu uri bumbwire ntaza kwirenganya ngo nahubutse cyangwa nkora ibintu byose njyenyine ariko cyane nkaza gukurikira umutima wanjye kandi nyuma bikaza kuba byiza ariko umutima wawe nimba ukubwiye iki kintu kireke ugahatiriza ukagenda ukahavunikira uhita utangira nyuma ngo iyo mbimenye ngo nkabigira gutya oya sha niba uri umupapa ugataha ukabona abana bawe na madame wawe hari ukuntu bicaye ukabona ntabwo uzi ukuntu bimeze bose baha umwanya kuko hari igihe n'umwana aba mubi pe ye baba we hari igihe uwo mwana aba yaragize gutya ati mama wanjye nimba agiye nta n'undi mugore uzaba hano ngo agire amahoro ariko numva njyewe wateguza abana mbere y'uko uzana undi muntu mushyashya mu buzima bwabo babwire ati ibyo nshoboye ni ibi ariko hari ibyo ntashoboye kandi muri bato ese nzana umuntu bavuga oya kuki ushaka uhatiriza ibavuze yego icyo ukora ni ukubaha umwanya ukajya ubabera inshuti kuko bakeneye urukundo rw'abantu babiri yego urwawe n'urwagiye urwo rwundi ruza ari inyongera rw'undi muntu ni inyongera nta nubwo baba babitekereza ko rushobora kuza uzi kubana n'umuntu mutumvikana ye baba we umeze nk'uri muri geno ngereka nkubwiza ukuri mfite agenda nayitaye ngiye gukora ubukwe sinzi hano narayikuye yari ndende ukuntu mu miterere yayo ku rupapuro rumwe wabaga wakandikaho ibintu byinshi nari narayanditse nkigezamo hagati umuntu yarambabazaga nkahita nandika ngashyiraho na nimero ye n'amazina ye nkanamutuka byose bikanshiramo uko nguko iyo agenda hari igihe njye numva narakoze amakosa kuyijugunya kuko yari irimo buri kintu n'itariki n'isaha uwo mugore yankoreraga urumva ikintu umuntu aba yabitse umva rimwe nza kuva mu rugo ndagenda mara nk'iminsi ngahe ntarataha arayifata arayisoma yewe we mbega imibyimbire arabyimba n'ikirindazi cya denjika arabyimba noneho hari ukuntu rero hari akantu bajya bavuga ngo ni ak'abaswahili kaba wicaye kajya kumva ameze nk'ugiye kuririmba tarabu bya birimbo by'inyuro ngo naratashye ngo nsanga mukadata yabyimbye nyine nimba ari uko nabisangaga niko nabyandikaga nsanga yarayisomye ku bw'amahirwe yambereye intwari ntiyayica ndataha n'ibyo ndabyandikamo yuko yayisomye ariko kubera ko numvaga nshaka kujya kubaho nishimye nkatangira kubaho neza meze neza ntari wa mugore wamaganya n'ibiki nayijugunye muri toilette aho nzi ko ninyitwika hari ibishaka kudashya undi muntu akabisoma jugunya muri toilette umutima wanjye uruhukaho nshimira Imana ko noneho ubuzima ubu ngubu ndimo ndishimye ndishimye mutabaza Imana ijya imumera ubuzima nanjye mu buzima nkomeze mbeho nishimye imyaka yose nabayeho nishimye ubu ngubu noneho nyibeho
ariko umugore wese uzi ko afata umwana nabi sha jya ubikora ntihakazagira ukubona ariko umenye ko uwo mwana uri gufata nabi azakura avemo umuntu ukomeye ushobora kumva ejo yabaye perezida ureke twe wenda ngo twabaye abasitari hari abo hari ababica amazi ariko twe ba nyirabyo tubiha agaciro kuko aricyo bidufasha twaranabivunikiye usibye ko nta n'uruhare wabigizemo bica amazi ute nanjye biranyobera hari abantu babica amazi ngo baba bafite iki se icyo ngicyo icyo kuba byonyine abantu bamutega amatwi wowe uzashinge cano mu minsi 2 uba ugize 10,000 tuzareba icyo ufite twe dufite abantu badukunda pana mana we nyine ni bya bindi Imana iguhembera ku isi niba warabuze urukundo hari abantu bagukunda bagukurikiranye cyane turanabashimiye mu supporting mukomeze mushyigikira urukundo atigeze aboneye kuri uwo muntu ndubonere ku bandi benshi nicyo cyonyine Imana igomba dusoza ngewe nagira ngo two kureba ibibi gusa turebe n'abamama bafata abana neza bakavuga ko bakabaha agaciro nk'aho ari ababo yego turabashimiye mukomerezaho ntumura ni ukuri ibyo mukora Imana izabitura cyane nta kintu dukora kuri iyi si kitazajya hagaragara niyo kitajya hagaragara nk'uko cyaje ariko kizajya hagaragara mu bundi buryo Imana ibaduhera umugisha mukomeze mukunde KECAPU yarababaye yabayeho atishimye mu buto bwe Imana yamuhaye umugisha hari umugisha uruta kuba ufite abana 3 nawe kuba ufite abana 4 ufite se Mutabazi baba reka mbaze nkubwire kuba mfite Mutabazi kuba mfite Kami Talha Mikaili Halwa mana yanjye yewe no kuba mfite abasabu bangana nkamwe no kuba namwe mba muhari ni umugisha kanshimire ibindi nibe bigiye kambashimire cyane ku mwanya wanyu Imana ibamere umugisha kandi shaho Imana izaguhe kwibaruka neza ikomeze iha ko kabebe ubuzima izo manga oya namanga jyamwe mukomeze mumererwe neza mwebwe n'ababebe amen nawe Imana igukurize neza amen mwakoze ndabakunda nanjye ndabakunda namwe mwakoze kudukurikira